Yesu nashimwe mwene data nchuti y'umusaraba umuntu bw'Imana bubane nawe. Hari ijambo nsaba ko utekerezaho nange ryambiririsha uyu munsi. Byanditse mu bakabiri rw'Abakorinto ibice byaho n'ico mu murongo waho wa kane. Ariko ushaka wasoma kwa gatatu niho bya ntiwabyumva neza. Haravuga ngo nubwo tujyana dufite umubiri w'umuntu turwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira ububasha bwo gusenya ibihome no gukubita hasi. Umuntu wa gatanu ukavuga ngo dukubita hasi impaka n'ikintu cyose gishyire hejuru kurwanya kumenya Imana, tufata mpiri ibitekerezo byo mu mutima ngo tubigomorore Kristo. Muri aya magambo ikintu nabonyemo nizemo ni iki? Nizemo ko dufite umubiri w'abantu ako tukarwana mu buryo bw'umwuka. Nge nkibaza ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'abantu ntiturwana mu buryo bw'abantu. Asobanura ngo intwaro zacu zigira ububasha zigeze imbere y'Imana zo gukubita hasi ibihome n'imitekerereze yo kurwanya kumenya Imana. Kandi tugafata ibitekerezo by'ahantu twebigomera Kristo. Wari uzi ko buriya uri umuntu udasanzwe uzi gufata mpiri ibitekerezo? Dufata mpiri iyo bavuze ngo yamufashe mpiri ni ukuvuga ko ubifashe bitarakora. Ni ugufata umuntu, ni ugufata ikintu cyose. Ni nk'uko avuga uti yafashe inyoni wagombye kuyirasa ukayifata yapfuye ukayijyana yose. Ni ukuvuga ko rero buriya dufata drafti. Drafti ni ibitekerezo biri aho bitaranozwa neza ngo bishyirwe mu bikorwa, bitaraba final document cyangwa se ibintu bya nyuma byarangiye. Kankubwire genda ugerageze urebe nubona hari imitekerereze uri kubona. Dushofata imitekerereze y'isi, y'isi muzika isi ifite ibibazo, isi irwaye, isi y'ubutinganyi, isi y'umwijima, isi y'abapfumu n'abakonikoni, isi y'ibyaha, isi y'amadivorce, isi yuzuye ubusambanyi n'ubugome n'ibinyoma. Ariko Pawulo aravuze ngo dufata mbiri imitekerereze yo mu mutima. Dufite amakuba impande zose ariko ntidukuke imitima. Turashobewe ariko ntitwihete. Turarenganywa akarengane ni kenshi. Ndashaka kukubwira ngo tangira uyumva ufite ububasha bwo gufata ibintu bitaranakora. Hari n'ibyo bitorwa n'amaguverinoma yo mu isi bakemeza ibintu bibi by'umwijima nawe uzi bizira nk'ibya Sodoma ni Gomora, ariko itorero rikiri mu isi rifite ububasha bwo gufata ibyo byose. Yaba twisobanukiraga, yaba twimenyaga ngo tumenye abo turi bo, duhuze imbaraga, amatangazo. Hari ibyo tumenyaga bitaranajya hanze. Iyo uvuze ngo dufata ibitezo mu mutima, ntidufata n'ibyanditse gusa, dufata ibyanditse byasohotse n'ibitarasohoka. Nyemerera ugire imbaraga zo gucakira imitekerereze, amanama y'ubugome, amanama y'umwijima, amanama yo kurwanya kumenya Imana, ibintu utabonesha amaso y'umubiri bihari. Hari ibintu biba bihari nubwo waba utabibonye, ariko biba bihari. Hari ibintu biba bitagaragara n'amaso y'umubiri ariko bihari kandi bikora. Twe kurindira ko bitogeraho, we gutegereza ko biza ngo urwaye nabyo byaje, ahubwo bifate bikiri kuri. Fata iyo mitekerereze, ndagira ngo uzajye usenga wibuke ko hari n'ibintu utanazi ariko bihari bitarajya ahagaragara. Ayo madarafti yafate. Fata mpiri iyo mitekerereze, munyemerere mujye mu isi y'umwuka, mugire imbaraga, ugire imbaraga zo gufata imitekerereze yose kurwanya amana yawe, ubugome n'ubugambanyi, ibyiyoberanya kuri wowe. Nyemerera ugire kwizera waturi kwatura gukomeye, kwatura kwiza, kwatura kw'imbaraga. Nurangiza ufate ibikurwanya, ubifate byose nta na kimwe kigucitse. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ishimwe cyane kuko ihoye iturangaje ikaduha kuneshereza. Imani shiwe, imani shiwe, kukwi wali tulanda jidele, ikaduha kuneshe.
Nicho gituma